vyose kandi kera ibyo bi kumenyera na Scovia ariko muri gasopo umuntu itwa Scovia baramwogeje na wariyogeza reka mbivugira nabwa kuye kuza kumbwira amagambo nkoresha kubera ko ejo bundi abonye atangiye kugira abasabuzi atangiye gusara atangiye kumva ko ngo nara umuntu arababaye atabaza ngo naga undakaza from nowhere ngo nagatwiko ate nuko mu rusyo kome ningasi ariko nanone ntabwo numva ikintu umuntu yaba yitwa nka Yusufu akaba adasiramuye ni izina rya Yesu Yesu Kristo mwami w'abantu uyu nguyu aba mu Rwanda nguyu uyu hari Odette mu gihugu hari Odette uri kugurisha abana b'abakobwa yago n'umugabo w'amahame ye rwose mwinyimari ikindi yago n'umuhanga cyane bwiza gusa ahubwo umwana wawe ahakora n'ubuzima bwiza ryashuri ryabaye ikimenya bose kubera gutanga uburezi bwiza ndetse no gutsindisha abanyeshuri bose Bize Bize Foundation School iherereye mu mujyi wa Kigali akarere ka Gasabo umurenge wa Kinyinya akagari ka Kagugu umudugudu wa Giheka riramenyesha ababyeyi basanzwe barerera muri iri shuri ndetse n'abifuza kuharerera ko batangiye kwandika abo mu cyiciro cy'incuke ndetse n'abo mu mashuri abanza mu mwaka w'amashuri 2024-2025 bakira ababagana kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu mu masaha y'akazi saa mbiri n'igice kugera saa kumi n'imwe ku bindi bisobanuro wahamagara nimero ubona kuri screen zawe ushobora kandi kwiyandikisha binyuze kuri link usanga kuri website y'ishuri ariyo y@bbf.org BBF School Culture Education and Knowledge Yenda samuratsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo gwiza kandi rugendo ruhire Kanzere ko mumeze neza cyane abantu badukurikira umunsi ku munsi mu rugendo online TV bari mu Rwanda no hanze y'u Rwanda abantu mwese mubasha kutwumva tuvuga ikinyarwanda ubwo nabakivuga n'abacyumva mwese turabasuhuje inyunganizi z'ibitekerezo muduha bya buri munsi bya bidukosora bya bitwubaka ndetse n'ibitugira inama nzima mwese ntago nabura kubibashimira turagarutse mu rugendo ari nako nshimira abantu bose baba badufashe kugira urugendo rugende neza cyane abantu badafite telefone nziza yatasha yayiguriye kwa Rujama ariko Rujama ni gutengura telefoni we nta amafaranga Rujama ahubwo kubera ko twamuvuze abagomba nyuma kuzajya dutamu kubera ko turahagurira twarangiza twabona afite ibintu byiza Rujama agira afite telefoni z'abantu bakeneye ama iPhone ubwoko bwose Samsung nziza zigezweho unyarukira ariya muri mu Mbuga City cyangwa se Free Zone ka Free Zone mu mujyi niyo kwa Rujama Niko Rujama bamumbana ne kabisa. Rujama Rujama tasha wa mubonye. Agiye kujya kuzanira abakiri ariko ngo akeneye ko nawe uzamu. Na aza umwana mwiza. Nurana Rujama ni umwana mwiza abajya numva bamuvuga. Wajya kugurira kwa Rujama cyangwa se we ntujya kureba Rujama. Iyi video ndabiza arayireba. Uzagaruka umbwira ati Rujama koko mbonye. Rujama ngo ni imfura cyane. Ni imfura kandi afite ibintu byiza yigererayo. Abantu badashaka ibintu bya pirate. Arizamukira kaza na telefone yiviriye ku ruganda uve kuri baba ajya kuri siyeje oh Rujama yego nyamwi na maki na meza nkabandi tubibonaga ko ari ameza gusa yesa ashimwe nahimbazwe no mwisi twese tugatumye ajya ni nyamwiza wo mu mukiwe wo mu bati no mutware w'umwungura kazi ndaga ari umusita Wenda umutware ariko hari simbizi bambwira bacu numurara bampaye vuba abatwari nabishwa babasita naje gankeneye kubimenya Yego abantu ejo mu minsi ishize wafunguye YouTube channel rekanye hereho ihagaze neza cyane nabonye abantu ngira ngo wayifunguye ku gitekerezo cy'abantu bavuga ati turagukunda ngira ufungure YouTube channel yawe bose tugushyigikire ejo nanye nagushyire muri community n'umuntu ugushyigikira mbona n'abantu babyishimiye cyane abantu bagiye kuri iki kiganiro bahitse bajya no munsi twa IP ninzemo channel ya yitwa Nyamwiza TV show Nyamwiza TV show ahandi umeze neza
meze neza cyane ndashima Imana. Uwiteka yakoze ibikomeye natwe turamushima. Ariko ngo nyuma yuko ribe bivuze ko babig energy ngo ntago kibarimo. Jetse no bavamo habe na utse. Kubera ko no bavamo kubera ko ntekereza ko ibig energy nabafana kuko hari ibisumizi akabibitangaza akaba ibiki. Ibyo izo bindi byo sino bireka. Niko ko ntareka gufana ape. Mu kanya gato narindi kubona akantu ndiko mbonye noneho yago ntagakiri kuvuga kuri bari aba yakore ikiganiro n'abanyamakuru bo kuri Radio and TV 10 ngira ngo bamuhamagaye bose baravyemerewe gakumuhamagara rega ntibaze bamuhamagaye noneho ngira ngo ntabwo nta nubwo yago ubu none hakiri kuvuga kuri bari abantu ubu noneho yahisa agufatira umuntu bita Skovi. Amushinjikira yakoze ikiwa. Yahise avuga ati Skovia, wowe Skovia, Skovia, wowe. Ibintu byo kumvuga Skovia, Skovia. Skovia se kandi kera. Nawe arabi. Ibyo bintu. Ariko ga Skovia ntabwo aza kwa akangwa kuri ya ntsiwa. Arabantu bazavuga ngo ni mukuru wanje. Skovia nawe. Ndaga ari fana. Kuri fana ga ni ukundi ariko ku hari ikinyarwanda kivuga ngo kuvuga kuri twica umutumirano. Kandi rero ukuri ganti kubaho. Ukuri kuba mu mutwe w'umuntu. Uko nzuwumva niko kuri. Bizo kuvuga nguri yavuga ukuri rantavuga ukuri. Ukuri kuba mu mutwe w'umuntu. Yego ngira ngo umuntu yakoze ibiganiro avuga ngo ntago nge nshaka kwinjira mu bindi bya yavuze ariko yavuze ko hari abantu bamuhemukiye kandi bagomba kuza gusaba imbabazi. Twagiye tubona urutonde twabonye Number 1 ninde wabanje kujyayo ba Sky 2 ba Kamaro ba Makacha Kamaro se nawe yarafite ikibazo cyo kumusaba ibibazo Eka Kamaro ahubwo yarafite yaragiye ku kuvuga ukuri kubijyanye na Sky 2 Titi yasabye imbabazi ejo nabonye Brenda nawe ari gusaba imbabazi yasabye imbabazi so nabandi bazazisaba imbabazi kibugwari hari abagabo nzi cyangwa se barahari ni n'abagore bahari hanze abasaba imbabazi abagabo babo kandi abagabo babo bari mu mafuti yego ugasaba umuntu imbabazi unabizi neza ko ari mu mafuti kandi nta n'ikibazo kirimo hari icyo bita ngo amahoro ahinde mu kinyarwanda icyo dukeneye cyangwa se icyo bakeneye n'icyo ribikeneye ni amahoro na amahoro na amahoro rero hari gihe habaho gusaba imbabazi kugira ngo amahoro ahinde ibyo twita kwiyerurutsa oya kwiyerurutsa ni ikindi ariko gusaba imbabazi kugira ngo amahoro ahinde buri iyo umuntu musabye imbabazi rega umutima urera wota niyo wowe wazisaba n'imbaraga ariko we umutima ukera ese koko abantu benshi bari kuvuga ati mu bintu bya showbiz harimo urwango hari ibintu biri kuganisha urubyirukano abi nawe ndabizi ko ubibamo ibi bintu bibagamo bibagamo ese urwo rwango koko mu gihe umaze ukina amafilime ukora ibiganiro wabonye koko muhano ko hashobora kuba hari mu rwango rushobora kuba rwatuma n'umuntu ashobora kuvuka akagira ndahunze hangana bakundanye hakangana bagiranye gakungu hakangana bashumikanye ndavuga ku rwango nagiriwe ntarashumikanye n'umuntu se hangana bakundanye hakangana bagiranye gakungu hakangana bashumikanye buri iyo mwagiranye gakungu cyangwa se cyo bita urukundo rw'agahararo mu kinyarwanda navuga ngo hanza ntarwaturushije ubugi mukagirana gahararo babyita ubundi urukundo rukeba buriya muba mufite ibyo muzapfa ariko se ndavuga ko hari ikintu napfuye n'umuntu ntarahararanye nawe ntawe mwigeze muharana wamanaje inzu ute kujya guha ibiganiro Sabe Irene Chita ndetse na Yako abo bantu mu gihe umwandiko wagaragaye ko bari mu bantu nyine bagiye Sabe ni muyomba Sabe ni umuntu wa kabiri wa mbere ni wowe wa mbere ni wampaye ikiganiro muyomba niwe muntu wa kabiri wampaye ikiganiro kandi ikiganiro cye gituma nanagira akamaro bigira akamaro kera narakinaga
muyomba nyine yampaye ikiganiro uburyo ntamwe nyine hari ibintu bitandeba te ni byiza bameze utemeze neza murakoze ikiganiro nyuma yacyo kandi buri ankunda mu rugo mpita nta nabo kaguma muri gahunda cyane rwose warambiwe yewe ndapfuye nkaragaze Chita we ni inshuti yanjye yego Chita ni inshuti yanjye niba umuntu ashoboraga kubwira nti rero ibintu bimeze bityo akabyumva ko nshobora Chita niwe muntu ushobora kuba waruza ahantu nawaga niwe muntu waruzi wanjye wenyine kuko Chita nyine agira urukundo rwaru rw'umutwaro rutari ngo nyamwe ngo Samu ndamuzi akavuga ko wajye gusura Samu ndi gukora iki akaza akavuga ati sanje kugusura sibijaga nje kugusura Chita urumva n'umuvandimwe Irene ni umuntu twagiye dukorana kenshi mu biganiro tugakorana akamumagara atangira cano yarampamagara najyanye na Kiramani hari ku raid nyuma yaho akamumagara Irene nyine nawe ni umuntu tuziranye ntago tuziranye cyane nta connection nyinshi dufitanye ngo twavuga ngo ni ndende ntayo nabandi ba ntayo ariko we nyine twahuzwaga n'ibiganiro tabite ni byiza umeze utemeze ibi nibi ikindi kintu nashoboraga kuba naganira na Mordekayo ni ijambo ry'Imana ko Irene akunda kuvuga amagambo y'Imana iyo muri yari kumwe n'abantu Iyago numugabo w'amahame ye rwose mwinyimari ikindi yago numuhanga cyane so twarabuye turaganira turaseka pe turisekera naramubwani yewe nta kawunga mfite mu rugo n'ukuri pinda mubwani ntako anyoherereza amafaranga ati genda uruka so na muri bo nta ruhande na rumwe mbogame yo cyane ko nta mugabo wagiye muri burimo ngo nshinzwe kumukunda mu bintu byiza ngamushyigikira ahantu hari hose bose rero buri wese mufite kuri side mutima wanjye ni munini ku buryo buri wese afite uruhande rwe rutashobora kugongana n'urwundi ayo ngo muri bo uko ari batatu nta ruhande muri uko ari bane ariko buri asaga ihari kuri citaho nta ihari ndakeka ko ni umubyo yavuze ko ngo atangiye kwangirika gacye ariko cita we nta muntu wamwangiza cita bamwangije kenshi bajya bamubomagura ngo barebe ko byemera bira akoze nanjye cita ndamuzi cita cita umunyamahoro cita we hoye buri cita nigeze mpura nawe cita oya pe Nsanga. No, okay. Sabe si muzi cyane, sabe bae muzi navuga ngo sabe namuzi. Ariko cita yewe nkubeshyera pe. Ariko nyina abantu bagira abandi babi. Nta ruhande rumwe uriho. Nta na rumwe uruhe ruhande se. Inde wakebura? Ninde nakebura? Nta numwe. Nakubwiye ko kuri kuba mu muswe wa buri muntu. Kubera ko ababura na babiri umwe abayigiza nkana kandi ururimi rw'umwe rukamwinshyushyo. Ntawo gukebura uruhare. Ibintu se ko bavuga ko biramutse bikomeje gutya biba biri kujyana urubyiruko ahantu habi ruhe rubyiruko se barahantu urubyiruko ni muri hariya urubyiruko ruri muri oya ariko baranabashene bakoresha imbuga nkoranyambaga abahe bajene se bari abajene ni sa nawe Nanjye nagiye. Nawe nuri umujene hanyuma ngo miyomba ni umujene. Miyomba yarabije. Cyane cyane nawe uri kuri social media kandi uri no ku mihanda. Imihanda yo ni kuri social media imihanda yo ni. Imihanda na social media bitandukanye. Uri gukoresha imbuga nkoranyambaga reka mbivuge gutyo. Kandi bari ribu cyane cyane iri kuvuga ati mwitwararike muzikoreshe neza muve mu byo gutwika. Twika ni gutwika no gutegura oh no gukora ikiganiro wapanze ukabwira umuntu ati urabigenza utya urakora utya rimwe na rimwe bikaba byaba ari ibintu bigamije kubona views cyangwa se bigamije indonye n'usi ndonye natwe ahuta uri ikinyarwanda nk'icya indonye zo ikinyarwanda cyo mu nkiko cyo mu nkiko mu nkiko bakoresha indonye none se ngira ngo ibyo bintu ibyo byose iyo bibonye nawe ufata ingamba so buryo ujya gukoresha social media wanafunguye YouTube channel ubonye kuri YouTube wowe twagakwiriye gukora ibihe biganiro na biganiro urumva simbizi twirefera ku bintu byo hanze
kandi ni ntago mbizi sinzo amategeko cyane habaye hari amategeko agenga imbuga nkoranyambaga yakabaye hari kandazwi kandi usibye na leta ubwayo y'igihugu burimo nimbuga nkoranyambaga zigira amategeko yazo sibyo nimbuje gutukana baraguha wani bakuvuga ngo rero ntuze kuvuga amagambo aharasinga asebanya agira gute iyo ugiye kwandika comment cyangwa ikindi kintu siko bigenda ntekereza ko ntago ndi hano ngo ngire inama umuntu ibyo avuga uvuga ibyo ushaka ariko buri uvuze ibintu byawe ntuvuga ibyo abandi babikureba ariko nanone ntago najya hari ngo nshire umuntu urubanza ntaricaye ngo mwumve nge mfite ukuntu meze nk'inka ni ibiryo ndabimira nkazabigarura ngo nyankabikire ariko nawe wajya ubona abantu kuri social media ukabona koko bari gutwika batwika batese ukabona nk'umuntu ari kuvuga ubuhamya kandi ushaka kuba ari ubu butari bwo ari prank ahubwo ikintu kibabaje umuntu akarira yandi bita ngo ayingona ikintu kibabaje ni uburyo abantu bari kujya barira sibyo ni uburyo abantu barize ukabyita ingona kandi bababaye kandi bababaye ese iyo uvuze ingona ushatse kuvuga ikibazo Avuze nanjye ni kumwe nawe kuko ese ngarimo aratwika ese nimba tugiye guca rega nimba hari n'amategeko ari bujyeho ahangana n'ibintu by'imbuga nkoranyambaga tumenya ngo ishinyagurira muntu naryo riveho kera abantu baberagaho abandi umuntu waramubwiraga ngo mfite ikibazo akacyumva ubu ngubu hari abantu babaye inyamaswa umuntu akora ikintu ndakaza akavuga ngo ese ni ikihe gihamya kivuga ko uwo wavuze ko ibyo bintu yakoze ari ugutwika ni ikirihe agifite he Valentine akatubera urugero rwiza rw'uko tutakumvise abantu tutakumvise ko ibintu byose bari prank no gutwika nta n'ibintu prank ni biriya bintu bakina by'inkundo n'ibiki ariko se umuntu arababaye aravuze ngo ahubwo reka nkubaze ubu uri murozi nyabaki mu buzima bwawe kuko ururimi ruraroga niko bibirivuga iyo uvuze ngo umuntu ari gutwika akababara agapfa mu mutima wawe wumva umeze ute wenda nta mutima ugira ariko nawe ntuzahoraho biroroshye nimba hagiye kujyaho rero amategeko agenga uburyo ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga rigomba gukoreshwa hagomba kujyaho n'uburyo bwo kuvuga ngo wifate ibintu byose nk'agatwiko ngaruke no ku kintu cyo kuvuga ngo umuntu arababaye atabaza ngo undi akaza from nowhere ngo nagatwiko ate nuko muri cyo komene ingasi ikindi cyo guhana ngo runaka yatukanye hana hari icyo bita gukera bagusangaga muri doro uryamye cyo gukubitira mu gihiriri nimba ugiye gutanga urugero rwiza ukubure wi komurusi ukomene ingasire kuko nubembereza yego gutuma oya ntaga ikibazo cyo ari umuco kudahana nimba ari urusyo ugiye guhana ruhane kandi n'ingasire uyihane ibintu ugiye kuvuga ndabivuga mu kinyarwanda gitomoye gukubita urusyo bituma ingasire isigara yikaraga mu mbuga gukubita urusyo bituma ingasire isigara yikaraga mu mbuga hanyuma ingasire irongera igafata wa muco ikavuga ngo ni njye uriho ko mu rusyo ukome n'ingasire kuvuga ngo nirebe muri bose oya ibyo mvuze ndabizi neza ko nabwiye ariko ubyumvi kandi rega ibi ni ribiri bubirebe iyo ukubise urusyo cyangwa urusyo ukarwimura ingasire ukayisiga mu mbuga ingasire usanga uyu munsi ejo ukayisanga hariya ugasanga ingasire irimo irazenguruka urugo byabaye ikibazo umwana muto ashobora kuyimura cyangwa se undi muntu akayitera akayimura rero nimba ari urusyo n'ingasire ugiye guterura ugakura mu rugo biterure byose ubikuremo ujye uvuga ngo twagize urusyo n'ingasire muri uru rugo si byoroshye yego nibyo nta n'ibindi ubwo ni ukuvuga ngo ubutumwa bwa nyamwiza bwagiye njyewe ubutumwa bwanjye bwagiye ko mu rusyo komene ingasire ubwo ni uko mu rusyo ingasire irasigara izunguruka mu rugo kandi nta kintu ingasire yabikora urusyo rudahari ibintu bihari ibyo kudaca umuco wo kudahana nuhana kubura none se iyo wahandura ivunja ugasigamo imijyi hanyuma bikagenda bite nuhandura ivunja ugasigamo imijyi iraza gukura niyongera iba amavunja handuri kwa hari ukuntu kera najyaga mba n'abahandura abantu bakamuhandura n'imijyi bakayikuramo bagasigaramo umwobo noneho kugira ngo n'imijyi itazakura
hari ukuntu basukagamo dedete mu gisebe cy'amavunjo nibyo niko byakagiye urabona bo kuri ntuza kuri social media bakubura bigakunda ko hariho umwanda cyane nta mwanda mbona ngo umwanda cyane kuko nta nubwo buri nubwo mbikoresha nyine ntago hari umuntu mukanyo ari kuvuga ngo ubu niho gusambanye bwimukiye ibintu byose rega ibintu byose yabone nabonye wa mugabo ari kubyemera avuga ati ngiyewe ndiyo bikorera online mu rwego rwo kwirinda nta mategeka hano abantu birata se ubusembwa ko ruzika ibyo nta mategeka hari hano umuntu wirasa ubusembwa ko mbizi koko nigeze nzi neza ko ubu gukora uburaya mu mihanda bitemewe gutega kw'indaya zishobora gufatwa zikajyanwa mu nzererezi siko simbizi neza ariko ndabizi ko ubwo buraya butemewe bwo ku mihanda nitega ngirango ibitemewe nuko kuba wajya public ukabivuga icyo simbizi ubwo nyine nicyo ndi kujyaho ubwo nimba indaya zifatwa zikitwa inzererezi zikaba zafungwa mu nzererezi cyangwa zikaba zahanwa mu buryo bw'inzererezi cyangwa zikaba zagororwa hanyuma icyo cy'isuku ryo kuvuga nkoranyambaga nta buryo habaho igororamuco cyangwa se bikitwa ntibyitwa igororwa bikitwa urugerero cyangwa se gutozwa nyine bakajya kwigisha abantu urumva abantu uzareba abantu twagiye mu rugerero ntago tumeze nk'abo bantu batigeze bajya mu rugerero ndabizi ni ngombwa ko urugerero rugaruka ni ukuri kw'Imana urugerero rwari ngombwa abana bagiye ku rugerero n'abana batagiye ku rugerero baratandukanye hajya mu rugerero bakora ubukangurambaga bwo kwisiramuza ibyo byose yo kwisiramuza ni byiza kuko ni isuku ni isuku kandi kuri wowe ikaba isuku muri sosiyete ikaba ni isuku ofite ubundi ni muri sosiyete ngira ngo no mu buyobozi harimo haba mu bukangurambaga sinjya cyane rwose utumikoro dutambuka muri karitsiye kwisiramuza amatariki yageze jya kwisiramuza no ku musigiti barasiramura ku buntu ariko nanone ntabwo numva ukuntu umuntu yaba yitwa nka Yusufu akaba adasiramuye hari igihe aba yaragisike n'ababyeyi bitewe idini yavukiyemo yakora akabaruyi agashaka abarokorese ntabwo basiramura akoze buriya bintu iyo byagucitse uri muto kugira ubifatisha uri mukuru biragoye fabu na gasogi bazakubwira ndari namabaza nayo ndi kumwe nabo bafite ubuhamya kabisa bwigenge nabo nyuma y'ibintu baboneye ariko njyewe hari umuntu genda nemeze saba abana banjye n'undi waberetse ibintu umwaka byaramwe naraje nsanga bandusha amakuru baravuga ati twafashe tumaze igihe tukubeshya no turabyemeye ariko buriya kiriya si igisebo kubona umuntu mukuru okay ku mugabo ni ipfunwe kuba udasiramuye kuko ntabwo biri ari isuku ni nko kuba waba uri umugore ukaba utagira gutya ngo wogoshe imyanya y'ibanga bisa nkabyo ubwo ni iki bivuze ngo reka tube tubiretse tuvugire ariko reka tunabwire abantu n'abatinya kujyayo mujye kwa muganga kwa ntacyo ni icyumweru ntacyuba ese agasebe ese ubwo reka nkubaze ubyaye wamera ute nimba utinya akantu kakembe ubyaye kiba yari igise wajyayo oya ibaza umuntu utinya kwisiramuza akakubwira ngo uzi ukuntu biryana uzi ukuntu igise kiryana Fabrice na Gashogi bavuze ko bazatanga ubuhamya bazatera abantu ubwoba noneho ibaze bari abantu bakuru bakeneye kwisiramuza oya abantu bakuru batarajyayo nzi ko ufite umukunzi nimba ufite umukunzi uri umukobwa ufite umukunzi cyangwa uri umugore ufite umugabo wawe sereka mbabazi kiriya kintu ntabwo kibaba ngo hari ngo kandi ngo aricyo cyatwiga agashya anyway ni isuku abantu bajya kwa muganga kandi hari biroroshye ku bantu akenshi hari abantu benshi njyewe njya numva babavuga ngo guhera ku myaka 30 average biragaragara ko bagenzi banyu barimo baragenda babavamo this clue called themselves old schools mafa old school mafa please go to be circumcised old schools god but like let that shit go
ubanze ubitekerezeho. No way. Ufate umwanzu. Ubwo nyine dukurikije kubyo twabonye old school, old is gold. But let that gold go. Ariko ariko nanone reka turebe abantu bivuba nizo tukavuga zangaruka zo gukoresha social media nabi kuba wavugana n'umuntu mukundana cyangwa se muri mu rukundo nabivo yarabiza aracyande mu genzi ni sex chat ngo babyita ira si si video call ngo ni sex chat ni mu genzi umwe arabimbwi okay ariko umuntu kubera iki ariko bera nabyo none nkeka ko uwo mwa muri kubikorana uwo mwa mwabikoranye buri yange victime cyane unakondagaya cyane n'ubushyirira video hanze kubura kuvugana n'umuntu erega buriya abantu benshi nabarwayi ndakugaye kandi nawe wasanga buretse ndakugaye sinkuzi nimba uri umugabo nimba uri umugore wowe wandagaje ubwambure bwa mugenzi wawe nta mugabo ukurimo sinya nita abagabo utunyamaswa abaye ari umugore nta mugore ukurimo kubera ko nyir'ubwite yavuze ko ari umugore kandi nawe ngo ubwe bwari buri hanze okay nabyo waba umugabo waba umugore uri kigwari urumurwayi urumurwayi yego kandi ibanga rya ibanga siko cyari ibanga rya bagari rya babiri ryaje kubirya irya irya 1,000,000 views ryari ninde waririmbye nimba ari bulldog ngibyacu byose muri showbiz biri kugarubanda biri kugasoza eh babiri kugasoza ariko nanone ntabwo ari byiza nyina abantu bagira ubwenge biranye bibyerekana bikwerekana nawe oya nabwo ari ubwenge n'uburwayi nyamuneka n'uburwayi umuntu umugiranye ibanga ni nka kuriya uriya washyiziye na mama wanjye hanze unari mwiza ikikubabaje nuko aducitse atuvuyeho ariko aragiye yavuze ariko ko ngo atakibikora oya nta kintu waza ubwira abantu hariya buri wese aba afite umunsi wo guseba kandi iyo waje nta kintu wakavaringa umugabo mwasekusebye pe hariya ntago waseka umuntu uzi nyensebye hari ikintu nemera nsebye nacaceka ariko nanone dukoresha social media neza bira byagiye bibaho urabona ukuntu kimenye reba kimenye bira bintu bimubaho yari icecekeye uw'abandi aravuga ati urubwa ndarwake erega reka nkwereke the precise ryari ni cyagiye urubwa rukugeraho ugashaka no gushwana ugapanika wipanika kimenye aravuze ati nose ko ari byo nubundi wenda ndafata iri myanzuro ngende mbikore ariko byabaye kuza guterana n'abana amagambo utuma abana kumenyera kandi buri utakuzi nta kubara umuntu bita Odette uramuzi reka Odette akora iki ariko ko no ku isibo bamumbajije Odette akora iki Odette akora iki umuntu umuzi ariko abantu benshi abajene benshi bafite nimero ze akora iki nyine bareba amastati amastati yashyiraho ibiki abantu bose bafite ngo nyine abajene oya nawe urasifite wayifite nimero ya Odette nyereka nyereka Odette ntiwakwareba stati uri mu rusengero oya nyereka nimba uyifite kuko abajene bose ngo yaje bambwiye ngo yaje igura bibiri ngo ubu isigaye igura bitanu Odette ngo nimero yo kugira ngo usevinge ugire ba stati ze urayishyura angaye kandi kindi niza ndebe ndi ngo Odette niwe muntu mu Rwanda ufite ikintu bita stati zirebwa n'abantu benshi ashobora kuba afite stati irebwa byibuze n'ibihumbi ahubwo abantu bakeneye kwamamaza muri kwamamaza Odette oya uramutse gushyiriye nk'ikintu kuri stati rwose Odette yaba kwamamarije ariko ibintu ashyiraho ubu ni ukuvuga ngo ejo bundi umuntu yari kumwira ngo ubona umukobwa w'i Kigali bantu bajya mu mapurapu utari wagera kuri stati ya Odette ngaribana ngo aba ku gisozi ngaca 15 kubahuza n'ibitatu Yesu ni izina rya Yesu Yesu Kristo mwami w'abantu uyu nguyu aba mu Rwanda Odette se nta muntu umuzi Odette ni umugabo se pasi Odette uramuzi Odette oya ntabwo nta muntu ubuta nta nimero ya Odette ugira Odette bakugira ngo ubakugisore
iwacu ni mu majyepfo ariko jye byumva ngariko ngo nakize arabana ku isi uyu agira nimero ye buretse gato nimero ye ni inyarwanda apostinga ibintu by'urukoza soni mbonye ashyiraho n'abana b'abakobwa bivuze ngagurisha abantu iki bakita sexual cyangwa n'ibya bindi bita nigurisha abantu kuko nimba mbonye hariya handitseho ngo human trafficking about girls oya ibyo ariko ikindi uriya mukobwa ashyiraho n'abantu se ibyo abantu buretse ibindi mbonye ndabibonye iby'uko uyu runaka agurisha aba ku gisozi aribana hanyuma aca 15 ubwo n'umukobwa yari yapostinze yego aca 15 hanyuma kumuhuza kuguza nawe ni bitatu ubwo ni 18 Libu Rwanda mudufashe ntago no kwisiba abagabo bamumbajije ntabwo nawe ukuntu uyu Odette nta muntu urahura nawe ariko ahantu hose uhuye n'umuntu ngo Odette nese urumva wamubura nabonye na Odette yabo n'umuntu wamupostinze ntago Odette yabo stati z'abantu ngo zirebwa cyane mu Rwanda yego ya mbere ni ya ubwo Odette niwe wa mbere Clapton ikibonka afashe Libu ku makuru no kuri kimwe ubwo aramuzi Odette yarya postinga nk'umwana uzi muturanye Nick D Oya okay uwo mwana uzi muturanye Nick D ubwo ni amashusho afata hano haba harimo human trafficking kandi ubwo nimba uri mwana mbonye ashobora kuba ari underage oya sizi hose yego ngo ngaca 15 hanyuma kumugurisha kumukugurishaho ni bitatu komisiyoneri Ako se nka kameramani wanjye nimero ya Odette wayikuyeho wa mwana we karaho mwangirikiye koko oya ikibazo si kameramani ikibazo ese ubwo ikibazo nshaka ko tuvugaho oya abajeni bose ndimo ndakubaza nimba ari human trafficking urumva nimba abajeni bose b'ikigali bafite nimero ze abagura urumva ko bamwe banamwishakira abagurishaho abo bana b'abakobwa hanyuma niba uvuze uti agira atya agapostinga umwana muturanye yambaye ubusa nacyo ni ikindi kibazo apostinga n'abantu bari gukora imbonano mpuzabitsina yego nabibonye hanyuma kuvuga ngo ni ibyo hanze ibyo biremewe mu gihugu byo mu mahugu muri karitsiye ibyo bintu se Libu Rwanda biremewe byashize nigeze rumva ngo Libu yafashe abantu ku gisozi bari muri house party ntimindamwanisha ubwo si kwa Odette babafatiye ahubwo si ubwo Odette ntabwo ari uriya mugore wari ufite ahantu bamufatiye wari ufite abakobwa babyina bambaye ubusa bamasurira abantu bambaye ubusa kabebe niwe kabebe sinzi umuntu bitaga urumva simbizi ntago nize investigation sinanakubyinjiramo ariko abo bantu hari abakobwa babyina bambaye ubusa baba bafite ahantu hari connection y'umuntu wamubahaye na Odette n'ibiki nimba Odette atanga amapasi yo muri karitsiye urumva uriya mugore kuba yagira abantu amasurisha bambaye ubusa biba bifite ahantu bihuriye ntago baburana connection cyangwa se ugasanga niwe Kadette ni Odette ni Kadette mani ibintu nk'ibi reka bya Odette reka tumwihorere ubwo Libu izakora akazi kayo nzi ko nayo ihorira imaso yagari kudutesha umutwe hari Odette ibaze sha umuntu ukora human trafficking kuriya yagadutesha umutwe hari Odette nzi ko Odette ari umuntu umuzi live nimba okay rusesa bagina se ubundi wari umuzi usibye amafoto wari umuzi wo kuvuba ubukuze dushaka umuntu uri kwangiza igihugu uri kutwangiriza abana arimo arabagurisha arimo arapostinga ibintu by'urukoza soni arega abagabo barabivuga mu gaseka namwe wabona nabo bakora muri izo nzego babivuga nabo bagaseka ariko ntabwo ari ikintu cyo guseka iyo ni human trafficking umuntu abigira bikino akabikora mu gihugu hagati ejo akazashorera kontineri y'abana b'abakobwa akabajyana hanze y'igihugu ugasanga igihugu kiri kurwana no kujya kugaruza imbohe zitazi uko zagiye kandi umuntu wakoze ibyo bintu arimo imbere ni amakosa aba bajya za Omani za mu birebire bihugu by'Abarabu akenshi cyane bagiye kugurishwa yo nyine n'abajya za nta kugurishwa hari ni ikibazo mani yago ngo yago hari Odette mu gihugu ntago nari bamumbajije ku isobanura vuga ko uwo muntu ninde urumva icyo kintu ariko nibaze dore uriya nawe yasheze arashaka ko bafungura ngo arebe arashaka nawe kureba
Oyo uramuzi ntiwamuyoberwa nta muje n'ubutazi. Noneho mwebwe murabigira ibisekezo. Ejo nejo bundi abo bana babakobwa avuga ngo kuguhuza nawe ni bitatu 15. Ejo bundi azabapakira kontineri kubera ko hari nabandi babakeneye cyangwa hari abandi bantu babagigo babahanze babasore mu gihugu babajyane. Umuntu umwanzu uri gushora amatiku akaba ari uduteza impagarara hari odese. Uri kugurisha abana b'abakobwa. Teta abana ibyishimo. Acuruza ibyishimo. Odete reka tumuveho tukomeze twiganirire nibyo turi kuvuga biri muri showbiz cyangwa se biba biri kugenda. Odete sari muri showbiz nawe. Bunum. Byite gospel. Cyane muki ko bitari yoboka mana. Kari ni nshimisha mubiri. Se yari umvideo cyakinshimisha mubiri n'iki kibe. Kiba mari kirya ni human trafficking byo birumvikana. Bagira icyo natekereza ari bubundi taka bayifata kino kintu. Ziko kino kintu kiri international kiba kikwiye kuba gifite. Sinzi abandi bantu mufite mu nchingano. CID subundi CID kora. Abantu benshi banagikora. Oya okay CID kora iki? CID. Uryo itafata umushenzi nkongu ubwo hubwo mbatunjaga rega umuturaje n'ijisho rya mugenzi we gutangira makuru kugihe kibazo nuko umubona nyine udete se n'ibyo sasabagina kuva bavuga ntunduta usasabagina wari umuzi usibye amafoto ajya kubona na video ze avuga ubujajwa hariya ngo nwe wari umuzi ko bamuzanye yageze ahate yabonetse ate No, Ribu Rwanda ifatanyije n'inzego z'umutekano mu bishinzwe na polisi y'u Rwanda n'ibindi mutubabarire Odette turamushaka pe. Wenda twanamubona. Wenda twabona isura. Ntabwo. Uziko ntago nta kintu cyo guseka hano gihari. Odette turamushaka. Odette turamushaka. Bitari ibyo iki kibazo. Scovia yahoze avuga ngo ugasanga abana ngo bazamuye bafite macho tatu nibi. Nibyo bintu turi kurebera muri show yihese aha harimo na za ntuza narabikuye emwe nimba nuyo arimo hano aroze yose hano no wayafatisha cyamereze yafatisha yo ntako yafatisha ariko ubwo nimba nuyo ahari na yarahari ese tonto aramuhamagaye muha pole wawe tonto uhese sabe miyomba se eh miyomba wawe miyomba nta sindomwandikira sindobona umwanya yabaye ikikere yabaye yarwaye iki nabonye dada Tike ari uri kumukorera ibiganiro ku isembe. Aho. Ari nzi ko tuzokorana ko kwa kane. Ibi bari yamaruza ariko yo muri show busy. Simbi. Icyo nabonye bara. Ariko muyomba ashobora kuba nafite nakandi kazi. Ntabwo yaravuze ngo yararwaye. Ubwo yaravuze ngo yararwaye. Yego. Yaravyanze. Ngo yararwaye. Yaravyanze. Ariko kindi ameze neza. Ntakorwe. Kutamera neza ashobora wo umuntu yo guteraho bombe zimeze kuri wowe kamera neza. Muyomba rako. Sebura zira bombe za yago zari ziremereye. Muyomba rega ntaza navugwa abandi. Ntiyo burana nawe. Ariko. Nuko nyine nabonye murambo ariko nabonye murangira byita ngo aba big energy na gatsiko akamaganira kuri. Ese gatsiko gatandukaniye n'abafana. Oya boya itsagatsiko ari mu kigare. Nyine gatsiko gatandukaniye n'abafana kugira ngo tube hari ukuntu muvuga ikintu. Agatsiko n'abantu. Bashobora gukurikira umuntu. Uri? Mu mugambi mubi. Abafana? Abafana naba gukurikira ko bikorwa byiza uburi gukora. Aha. Eh. Yagwa ryari umuntu arica. Bitewe nuko Ribu yavuze ko mu biganiro yakoze harimo ibigize ibyaha. Eh. Ubwo niyo mpamvu n'aba big energy bahise bahinduka. Abanyabyaha. Agatsiko. Eh agatsiko. Eh kaba. Nonese ntekere ntagonze amategeko cyane ariko ngira ntya yo hasohotse gazeti nkayishaka nkasomaho. Eh murangira ababizi byo avuga. Nyine ndabizi nkasomaho ahubwo nyine nicyo icyo kumubaza gihari ni gatozi icyaha gatozi kiracyabaho kuba umuntu icyaha ari gatozi ibyo biracyabaho hanyuma abantu bashore aba bashore harya bamushore yaba bashore bigena na jukora ko nkundi biganiro bya yago. Big energy stand up. Stand up. Stand up. Yeah.
Uko byagenda kose the nigga is the one of the most influencer. Aza ufasha abantu akomanya imitwe bitari muri showbiz biragenda byikubita narimo. Biragenda byikubita mu bantu bose. Usaba abakuru bahaye riburi abayuzi. Nje ntago nibaza ukuntu biranatekereje kuri yago. Bona Brianne kwemeraga kumunwa ratuje. Jihad ni ukiri gutera tugeri duke duke ariko nawe ariho hatariho kubera abangu ababigi inaji fata ku mavuta nawe araza ariko se fata we yaje matubundu biri gukunda we yaje mat uvugize n'umusesenguzi yego abagomba kubisesengura araza ntibiri kugenda neza haza naba influencer bandi bafite ama social media komeye kumwana witabagwe ababiri iki ibintu bapfa n'ubusama n'ibirabintu n'ubusa ariko nako ubundi ngenda mutse tuvuga ari nkanjye ushinzwe libo banzana na birabintu by'amanjwe nkaceceka nkaseka kuko na sinakwicara ngo mvuge ku manjwe kuko ubuse uburozi ntibwemewe mu mategeko y'u Rwanda ngo umuntu aracinje uburozi umuntu arimo aratukana n'undi kandi noneho nge tuvuga ari nkanjye ushinzwe karakazi hagaba ngombwa ko ndi bufunge bose nabafunge nuko kwimana hagiye kugenzwa cyane gukiye kucya bose nako riperereza bari ferabeto kwanze moyo ariko menye ko libu ibanza kugenza icyaha yesa umuntu agenzwe erega umugenzi umuntu ugenzwe icyaha ashobora no gutoroka umuntu ugenzwe icyaha eba baragufunga mu gihe uke ukekwa rero iyo ukekwa ubugenzwe icyaha rero uyu mugenzo cyaha ugenzwe icyaha adafunze ashobora no gutoroka ashobora no kugenda byo birashoboka cyane none se sibyo yego ni byiza reka tutegereze wenda turebe hari ibiri gukorwa ariko nanone social media tuzikoreshe neza social media zakuba njye nakunze ukuntu abajene twakoresheje bamwe na bamwe twakoresheje social media muri campaign kandi bose bari bakundanye subundi nyuma byabagendeje campaign twazikoresheje neza abantu duha ibiganiro abantu bari kuvuga ibyiza u Rwanda rwageze aho dushimo ubuyobozi bwacu bwiza nyuma yaho gato ubwambure nyuma yaho gato cyamura mutoya ariko mu moya nakazi nukuri kubanda sa turamutoya ariko tumoya akazi oya nje basi ntabwo twabona ko muze arimo gukura basi tumuha amahoro basi ntago twareba ku Rwanda dufite ibintu byinshi dufite kugeraho ariko bani reka mbabaze uzi impamvu bino mubyigira uzi impamvu bino tubyigira turidagadura sa mfite imyaka igera yenda kugera kuri 30 sinzi sasa ukuntu risa ngongo sasa ngonye ngo ndarifite urumva ari nako sinumva sasa urivuga mu buzima bwanje muri filime se bari bari sasa ayo batubwira cyangwa tubona hariya muri Ukraine na zahe oya sibyo buretse sindumva isasu imbunda sibyo kuyibona bari abantu bazifata bazifite sindabona imbunda ngo imbunda ndayizi sibyo rero iyo mbuze icyo nkora ndasindanga n'ijogonyora none se bigenda bite muzehe nyine yaraduhagishije naya nibi nukuri kandi ndatekereza n'abayago n'abamasasu batayazi simbizi nimba bayazi simbizi n'aba bose nta muntu nawe ye umusaza yameka inzu so aravuga ngo aba bana bazavuka 9 kangaye gusubira hasi gusubira kuzamura nta mwana uzigera yumva isasu kugeza ku myaka ye ntazi yariyo nta mwana uzigera gute noneho abandi yirwa yica avuga ati ibi noneho abandi abagirirane muri iki gihugu harimo abantu babashora imari bahari bafite amafaranga yo gushora imari ariko uraho urasinda wari kureba odete uri iki wasohokeye mu kabari gusindukagwa umushoramari aho kugira ngo usohokere mu kabari uvuga ngo I'm targeting wenda ndi buhure n'abantu menyane n'abantu bari mu gihugu menyane n'abantu bari gushora imari mu gihugu sibyo mwaproaching mwereka ko nkoresha social media wenda mukorere cyangwa se ankoresha ikindi kintu wenda ufite n'ubundi bumenyi warize warangiza ukabarana ubyukiye muri hangova leta iri kubona ko iwanyu mutuye ku mazi urabase mubyukiye ku mazi buri inzu za sinkinga ikabagwaho barabimuyura sakuje iyo turi mu biki abajene mugani aho kuvuga ngo abige neje stand up mukambuke ufatanye n'ubuyobozi bwa erega nimba na big energy ari abajene bakubaka igihugu sibyo nimba big energy yaba abajene bubaka igihugu tucyubake tureke ibigwi ibintu byo kuvuga ngo abamugirana amatiku
ibyo mubireke mwana muzeye yaje ari umusore aturwanaho turakura twese twivugisha ku Bwongereza ntaba bakoga n'abahungu mwese ubwo Bwongereza muvuga ni muzeye abenshi twize muri nine years yego twize muri nine years kandi amahirwe mbere muri kuvuga Ubwongereza hariya mugenda mutukana twese twize nine years twayize ku buntu sibyo ariko uraho uri gushwara uraho uri gupfa ubusa ni ikibazo dufite kandi kinadukomereye abenshi twize nine years sibyo ubu Bwongereza ukuvugisha wabwize muri nine years yego none se nyuma yo kuba urubyiruko rwiza da nta kuntu mwagira mutya mukagira mute nyuma yo kuba rwiza reka ubundi ikintu cya mbere ibaze ko abantu buretse ibaze ko hano mu Rwanda ibaze ko hano mu Rwanda haje umukomite nari ndi wa mu komedie ukomeye ku isi waje sibyo ni Kevin Hart oya hano mu Rwanda haraza umukomedie ukomeye haraza abakinnyi ba filime hari opportunity haje umuri amugabo ukini umukino w'iteramakofe wa wundi uri gushaka kuzakorera umukino wo kurwana ara muri arena turi muri he hakoneje wundi wa Yesu yaraje ukino Yesu yaraje uri amugabo ukene wapi wo ukimubona hariya ku stalking umuntu ukajya aho ukajya muri hotel agiyemo ukanwa icyo cy'igihumbi cyangwa fanta ya bibiri muri hotel umutagetinga kugira ngo uze kumusuzuma ubwete rero here the thing I am this and this and this ari kuri he kwa ibyo bibiraho kugira urabitanga bitatu urabitanga kwa Odette baguze n'umwana mu 15 bari kugenda ukicara ahantu ukanwa ikawa ukabonana n'umuntu ukabonana aka Odette kuboneye nta kamboneyo simuzi ariko nyamuneka rekereka nyanje se sha odenkiraho pe odenkiraho oya cha odenkiraho ubwo uzandike nka kabebe kiraho pe mbabarira ukireho nakireho nakireho yego dukoresha social media mu buryo bwiza hari uburyo zabyara amafaranga tuzikoresheje neza bitari amatiko bitari amashyari buri gutwika nge nakunze ese amashyari bundi muvuga nayi naya mashyamba ese koreka ngo amashyamba ko ugira views zawe ndakagira izundi ko social media ari cyambere nini amashyari ava nuse ntago byumva bavuga ko abantu baninga abatumirwa tumubwira ntuzaje kwa gakire ibyo byo natwe turabizi ntabwo si mention inzu wabikoze ariko ibyo byo turabizi bitubamo ubwo nimba ari muyomba nkuko mumuvuga yisubire oya muyomba yisubire nje ntago nta muntu nige kandi reba se nundi wese ukora ibyo bintu reka nkubwire nimba dore imbogo yapfata umureba mu munsi umwe nanjye nkaba nasitara hangapfa mukanshyingura mukaza mukampostinga nawe ejo wasitara ugapfa cyane mwipfa ubusa yego hari ikintu njya numva ari inkuru njya numva mu bana batavuga ngo twipfe ibiryo mwipfe ibiryo umuntu umwuzapfa hari uburyo bwinshi bwo gukoresha social media buranakunze umuntu bita retired General James Kabarebe ajya akunda kuvuga ngo urubyiruko mukoresheje social media munyomoze abantu bari hanze y'igihugu bari kuvuga ati mu gihugu ibintu ntibimeze neza buratse ubu bujajwa bwanyu nyamuneka ubu bujajwa bwanyu ubundi babura kuvuga bate ko tutameze neza mwirirwa mube ishyirwe ngo murapfa ngo abashyari ngo murapfa amarozi kera abantu bararoganaga biri serie bari bakica direnda famiye yose umusozi wose murakaroga kawica mwe muri hano murasakuza ubundi babura bate kutuzowe yego tasha advice yawe uraba abantu bagutumira twese dukoresha social media gute yewe uzantumira nzaza uzibeshye kambwira ngo nuge kwa runaka nzamubwira ko kwa runaka atari mu nzu ye kandi nge natahamuwe agomba mukitegure ikindi singira gakungu nimba uzashaka kunkungukaho ukashaka ko dukururana singira gakungu na ikindi sinkeneye inshuti nkeneye abantu tuziranye abantu bagukurikire he bakubone gute Instagram yanjye nitwa Nyamwiza official kuri YouTube mukare subscribe kuri Nyamwiza TV show Jego ari ikibazo cyanyuma nari nibagiwe ari umuntu nabonye nanamukoresha ikiganiro by the way bamwita Jose nawe ari kuvuga ukuntu yanakoresheje ikinyamurenge kugeza ubwo yarari kwa muganga abanyamurenge barahamagara muri Amerika babwira ngo ari uri cyangwa bati umwana wacu
apfiraho umumureba abura amafaranga amukora mu bitaro wagiye kumureba aravuga atampaye uri umunyamurenge wahe wahehe ko nta munyamurenge umeze utyo baho cyane cyane ntabwo uragira abantu b'abanyamurenge baguhamagara avuga ati bite koko ibyo uvuga nibyo cyangwa ni abanyamurenge barabizi ko nduwabo ntabuze ufidikanye habe nose habe bose barabizi ntabuze baravuga ko bagorokera ururimi oya ababivuga ababivuga bazabanyamuzwa n'abandi ariko aba abankunda yabo ni benshi wa nuwo uvuga ko ndugoreka azonkunda ni kagurya Yesu yaje akiza abantu agahumura bamwe bagapinga abandi bakemera abankunda ni bo benshi ni kakumwe kwa Yesu baba hetane cyane ankunda ni benshi jewe kera nanze ka Amerika ari cyo gihugu cyonyine kibanze ntabwo narinze kubira bya Australia zahe hari nakagica nimba ari kagica nimba ari kamama waje kafunguye cano ibaruye kuri Australia kayita nyamwiza comedy ntanyamwiza comedy hari na buso batangiye kukwitirira abo nabateka mutwe fake cano fake cano nyamwiza comedy ntayo abe na buso kina filme zuzuye tagonza kina kim Ni nibyo urakoze cyane namwe wa